Yeah, hello guys, nanone ni Mugisha nyawe. Mbanje kubasuhuza, mwibutsa nimba utarakora subscribe uyikore kugira ngo dutangirane. YouTube channel yanjye yitwa Mugisha Nyawe, TikTok Mugisha Nyawe, Instagram Mugisha Nyawe, Facebook Mugisha Nyawe. Izo ni imbuga nkoranyambaga nkoresha. Ishyari rizabarya. Ese bro, nimba mfata umwanya nkakora video, warangiza ukaza kuntukira muri video yanjye? Vipi man, ishyari bro, ishyari. My dear, twubane kabisa, twubane. Reba nk'ahantu nkorera video, sikeka ko kuba nkuriye video ahantu nk'aha ari ukubera ko ntabwo niyanze man, nawe byakubaho. So njye ndipostingira video nimara stress bitewe n'akazi mba niriwemo. Wowe man, nurangiza uze kuntukira muri video zanjye man, video nikoreye. So ngize nyankoze video ndayipostinze, uje muri comment, ariko man ngo warasaze. So narasaze tu, narasaze. Hanyuma se wowe muzima ufata umwanya ukaza kuntukira muri video zanjye, wowe uba wumva wuzuye ubundi? Ishyari rizabarya, ishyari rizabarya man. Ubundi wanditse nkakora ibyanjye, nawe turaziranye man, ku buryo uza kuntukira muri video zanjye, njye nawe turaziranye. Umva bro, njye mbafashe umwanya wanjye ngakora video zanjye, nta mpamvu yo kuza mu ntoki. Ese nimba utanayikunze wakwikomereje ukigendera, aho kugira ngo uze gucumura kuri video yanjye man? Mugira ishyari. Gusa nyine bro, naje gusanga nta n'umutima mugira pe, kuko nimba mfata umwanya wanjye nkikura video yo gupostinga kuri account yanjye bikakubabaza, sha man, mubabazwa n'ubusa. Video yanjye nakoze ibigutwaye iki? Njye mfashe umwanya wanjye nkoze video, uje muri comment y'Imana ngo warasaze, wabuze icyo ukora, wandetse. Bizabarya. Yeah, ntekereza kubona ndi muri video ndi gukora ibintu byanjye ukabipinga ukabigaya, gusa ntabwo uzi ko mu myaka iri imbere ari njye musitari w'iki gihugu muzaba mufite. Maybe ntawamenya, uyu munsi mba ndi muri ibi, ejo nzaba ndi muri ibi, kugira ngo ndebe ko byibuze ari hamwe nafatisha. Rero wowe uza muri video yanjye ukaza uje kunca intege, oya, ntabwo bishoboka. Kuko ndateye comment nk'izo, ni nabyo bintera imbaraga nkavuga nti nubwo batabikunda ariko barabireba. So rero utekereza nimba uzaza muri video zanjye utekereza ko uje kunca intege, ntabwo bizakunda. Menya business zawe, nanjye menye izanjye. So twubahane my dear, twubahane. Video yanjye nkora ni gute ikubabaza? Niba utayikunze waciyeho ukigendera. Yari Mugisha nyawe mwabanaga. Wankunze wakora subscribe kuri TikTok ukamfollowinga, no kuri Instagram ukamfollowinga. Ciao ciao, tuzahure mu zindi video.